Wiriwe. Ugiye se ahubwo? Ngo ngiye hari ahandi uzi utari mu Rwanda? Aho mu Rwanda bagenda saa 6 z'amanywa? Ase ntabwo ubizi ko umuco w'Abanyarwanda arimo kuramutsanya? Kambanze nze nkuramutse, hanyuma umbaze ibindi nyuma. I'm very stupid. I'm very foolish. Wagize ngo iki? Wagize ngo urumva ahako tuganire twegereye inkono, dore. Ubundi reka twumvikane. Mubona abantu batetse mukajya kubasura. Oya, ntabwo nabonye. Mbese ubu ngubu ni iki kurange ko? Nahumuriwe. Iki se? Ibiryo. Ushaka kurya rero? Erega ujye ubimenya, kurya ni ingenzi mu buzima, kandi utari ntiwaba. Ubundi bwo wakoze iki? Njyewe? Hari undi uhetse? Urumva uvuga nabi, umururumba ufite n'uwiki? Umurumba ufite se n'uwiki? Wundi wuzanye iki? Nzanye iki? Amaguru yanjye nawe uri kureba. Sawa, ngaho sha, bye mwana, urabeho. Ni bye ntacyo. Njyewe bijyanye no ku mbona uko yegeje iyo nkono, sino wayitetse? Ntabwo negereye inkono, negereye igiti kiri inyuma yanjye. Sawa, ushaka ko byimura? Mbese? Nose ubu waba uhagaze inyuma, ubise ubimenya, wavuga ngo wambwira ngo iki? Ngo nkubwira se? Mbese Ubu ntabwo turi kuvugana. Nse turi kuvugana nawe mwe. Ndetse na nyine ntabwo uri kuvugana nanjye. Ariko se ubu wajya ku muhanda akareba ko itsinda ryatangiye ra? Jya ku muhanda ureke itsinda ryatangiye, ndaba nkusigariyeho. Ariko se kano kanya ra? Wajya, ariko ntacyo bitwaye ta. Washyizemo amavuta se? Wewe nawe uretse. Ubu washuje guteka cyangwa ujya ku sikiye yaranga bari bameze ngamba. Ndimo ndaza nyine negera. Wegere ko isi ubu kwigera isafuriya watetse? Inshuti yanjye magara tuziranye. Inshuti Sharifu. yawe rapida. Uranyihakanye se? Umwana nakubona. Uranyihakanye? Njye niko nakubonaho. Uranyihakanye, vuga ngo ndakwihakanye. Njye sinaguzi mwana. Ntabwo nzi. Reka. Vuga ngo ntabwo nkuzi seri. Ntabwo nguzi seri. Vuga ntabwo nkuzi, nahita ngenda. Ntabwo ngende kuvuga ntabwo nguzi. Nanjye kuba utanzeho ndagenda njyanye n'ubundi. Ujyana he ubu uretse? Ko mbona utangiye kumfata mfata kandi utanze. Umva twumvikane siko bimeze. Hano ntabwo turi mu rukiko ngo turi kumvikana. Ntabwo wateye ipasi ko tugiye guteka, tubanza kugira ute? Ushyira amafaranga tukajya guhaha, washyizeho angahe? Mbese umushyitsi ntabwo mushyiraho ibye? Very stupid. I'm very foolish. Kubera iki? Oya. Mpamvu? Mu muco w'Abanyarwanda, urumva aho ugeze urisanga. Ndabizi ko umuco w'Abanyarwanda Ko njye wese wisanga. natisanga kutanze imanira wawe. Ahubwo se aho ugeze urisanga, ubwo se wansashya cyangwa wasanze isafuriya? Nabasanze mwese, ariko icya mbere ni ikijya mu nda, ntabwo ari ikijya kuvugisha. Wowe mpamvu ugisha ukamara umwuka kandi wumva utari bwame n'amazi yo kunywa. Ushaka amazi se? Amazi? Aya mazi nawe nshaka, ubwo nyine ndashaka ibiryo. Ko wahashye nyine. Oya, kuma bwo ni ngombwa, ugomba kumpa ibiryo ewanjye. Ahubwo se kutazana ikiyiko n'isorori? Byo kumaze kimwe. Byo kumaze. Njye ntabwo ndira ku isahane, nkeka nindira mu isafuriya nibwo ndumva mbanutse kure, dore guturuka hakurya uruka ntanishaza. Mugize se nayapanze ko ndajya gatatu wenda. Gatatu. Ushaka ko tubijyanemo? Gatanu n'igihugu wanuza we. Ndashaka ibiryo nese, wumva ndi gushaka iki nyine? Wowe ko nagushaka. Ntabwo byavamo, ariko nyine. Munsi ubu ngubu wavuga ngo ngashyiramo amafaranga. Kave uruhunjya mvanganja he. Siba nakubonyeho rimwe nagusuhuza ukiza no kunsuhuza. Kabonera wansuje nyine, nanjye naje kugusura. Ndabwire Satani. Wansuje nari mu rugo ngewe. Niyo papa ndende gushyiramo amakara, nshyiramo amakara. Gashyirwe mu mufuka nawe nagushyiramo, ushyiramo amakara ndetse ariho arabihisha sha. Ndabona rero kurinda byagora niyo ushaka kurya. Ndashaka kurya. Turagipasa. Naguze muri aya mikyo cy'umuceri, turagipasa. Turapasura nyine. Myiza namapasa amafaranga, fasura iki? Pasa wahaye si amafaranga. Uzi ko gupasura njyewe nagupasura umutwe mwana. Na mwana sigiye kubona. Wowe waraje mu rugo. Ndasanga nawe ugeze. Urunda muri icyo cyobo hagarara aho ngaho mbanze mubwire we. Wapi? Wajyayo mu rugo Ntabwo wanze navamo. urunda muri urwo rwobo rwa none wanze. Mwese niba naraje njye ngagira. Waragize nanjye naje kugira. Uramenye ako kantu ni kabi. Wowe uraza uga umwingurube. Uje kujya koko? Wese waranje guhinga hari isuku mbona nase ntabwo, ahubwo sinagasenda nakibagiwe. Ese ntabwo ubwo? Nakibagirwa kari mu. Njye baye imibare yanjanze, ndi kwibaza ngo nzajya iki, ndajya iki nijoro? Njye se kuki utatekereje ngo uyu muntu arya iki nimugoroba? Rega wowe uri ikivuni. Ndi iki ahubwo? Weho mva nkubwire. Mbwira iki se? Ukuntu ibintu bimeze. Ntabwo ngo wiciye imibare y'umuntu ngo babe kugira baguye yose. Imibare aha ngaha turi mu ishuri we. Munsi ngo ndigende kibaza ngo Mbanza mve nkubwire. Umbwira ko kumubwira urambwira iki? Zana isahane upasure turye, cyangwa se ukureho umufuniko turye bikiri Munsi kumwe. kibaza dute? Genda nabirira aho ngo bidahiye. Mugoroba ndaza kurya iki koko? Waraje mu rugo urarya rega. Si Naso. wose watetse ibijumba mwanjye satetse umuceri. Wamaze watetse umuceri nyine. Nyine wowe nanjye nawe narya. nyine ko ibijumba nzagutse. Kabwirwa inkuru mbi, umuceri wawe uramaze. Munsi urifuza iki basi ngiye ngo mpite ngikura kano kanya? Njyewe ndifuza kurya. Nifuza kurya neza wahashye. Mbese niba natashye wowe waje kurya? Jya kurya, jya kurya. Njye kurya nyine, usana nje guhinga. Asiko inda zanyu. Inda zacu we ntabwo Ari umunsi. Ni umunsi, inda n'umunsi bihuriye ku mambuzi. Uraza kajya hepfo ndebe ko. Bahishije. Umva Winyegeka aho uru rusyo. Aha ni iwawe, aha ni iwawe. Nese ni wako, okay, niba atari wanjye ngo Erega cyangwa ibiryo byanjye wariye. Ibijumba nariye, sinateze umuceri. Ngaho cyangwa ibijumba wariye ngiye kwirira. Umuceri gugura angahe kiro? Warariye rega ubu. Tujye kambaza, umuceri ugura angahe kiro? Umuceri kiro kirengeje 5. Sawa, ibijumba ni angahe kiro? Ni 500 umufungo. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahura. Imifungo ibiri ntayo cyaka sha cyakurya aka kanya kiranga. Imibare rero mama mwica imibare y'umuntu rero. Koko ushaka kurya? Twica imibare twebwe turi abarimu cyaturi nese nta soni kiranga. Kiba ngende ushaka kurya koko? Nshaka kurya sona nyine nje Mwiga binambabaje gire musi je. Urababaye, urababajwe n'icyo? Ndi umuntu umwe hangaha, sibyo? Urabazi. Ubagayo baga iwanyu. Kabe mu mwobo. Uravuga mu mwobo. Uba mu mwobo nyine. Wowe bahe? Jemba mu rugo ariko nyine ntabwo mba mu mwobo. Umuvuze cyakurikiraho. Bwakurikirwe n'intuza nkurikirwa. Ma inka data. Ndaje ndakubona, Turashize. sinabwo ndimo ndakureba. Si ngibyo, si ibyo tubabwira. Umva nkubwire, uzongera kuza mu rugo. Genda, Kajye mu genda. mwobo. Uje kujya gusambira abantu naso. Genda amajyanye kare uko ameze.